byose nahereye mvuga. Oya ndaje muhamagarire Gasabo. Oya wikwigira inshinzi kandi uri umuhungu ariko. Kamuguhamagara. Waje umusore. Muguhamagarire sha ndabona indogozi. Karitasi urahango nkeneye kuvugana nawe. Kandi umbwiye ko wari ugiye kumubwiza ukuri. No kumureba njyewe birimo kuntera stress ntabwo wikomeza no kumubwira. Reka da. Ndabamagarira umugabo wawe ugasanga mu ijuru. Umugabo wawe ntabwo ari umugabo wanjye niko rwa danje yanze kuva mu mufuka yashaje ngomba kugura Esha yego meze bite sha fresh akomana hari umuntu twabuze man Areka bro nabya danje ese man wewe byifashe bite ibintu nimvye ni good man sha nanye nari nyine ko mbabye kuturakara ubunye undi umuntu nabwiye ngo tumushakire ikindi cyane ariko man hari umuntu twabuze makuru se ko natari nyazira umuntu twabuze man yabuze ryari se kandi bose bacu gakwetu ariko amakuru ndi kumva ngo niba ngo yaracitse kubera gushimuta natwe nyine ngo biri kujya tukagura ariko man bya bintu bigira amafaranga n'amambe yo kugura umwana tugomba kugira tukabivamo man birabe ariko urasekeje none ariko weho ni gute ubwo rero mwaragiye muramubura none uje kuzunakira ngo mwaramubuze nashaka nabure uramuniga dufashaga akazi man uramusaza rega man yari ibintu byinshi yakoraga umva ako kazi yabafashaga ibuka cyagiye tujya gushimuta cyane gifite amabuno handi ahandi aho musaza man ibintu yakoze arayibona cyane shitanje aho yaje kutagikorwa cyakiryoye bizi kuza kora kirayoye yego ko mwana ariko man ibyo bintu rero ibyo bintu byo kurarana oye reka kwiri twamushyiriye nuza kabosi yari umugore wacu kabosi wasanga ariyo mpamvu yanabuze yarakoze akashaka twaramubuze ko wibuke ko yararwaye sida kuko ari byo uzwengeze numva cyagiye ratoje uzwengeze numva rwa rusaza uri kubivuga ahubwo ngomba kujya nanjye kwipimisha nkareba nawe butwe wari warabikoze wariyahuye none wariyahuye uko n'ukwiyahuye uko ari kureba ari amabuno mani wowe ukabura kugira mani byo umva reka nkubwire ibyo bintu wikururiye nubona bitakugejeje aho bikuzahaza ndagasumba uko ndeshya imwana yo mwijuru irabireba kuko ibintu wakoze ni amabara ahubwo mani reka nzajya kwipimisha njye kubaza abaganga uburyo bimeze ahubwo nimba uri aho utaranajyayo kambe nk'uhunze dushyiremo intara kuko wasanga inandurira no kuba tunegeranye naho wasanga aho yahandurira shaho ugire ahubwo wowe wowe ese yaba ari uriya wa mbere cyangwa n'uriya wa kabiri cyane umwe wa kabiri mani reba babasaza na gaske umeze gute ariko wasanga atari n'uwo wa kabiri yayiguteye wasanga aho waragiye urara ariho bayiguteye wasanga n'uwo wa kabiri atari none se ngende ndabizi ko nyimvaye ko wumva ko nanjye ntabwo ndajya kwipimisha urwaye ibiki wo nabyo mani munsi iyo ukoresha agakingirizo utakoresheje agakingirizo wirinde mani kiriya cyana nanjye wumva ntabwo nibutsa ku kantu uvuze njye narebye njye mbwa Yumvise man wije man no kuvuga man kwarwaye sida
nanjye niko mbyumva mani nanjye niko mbyumva ariko ntabwo ndajya kwipimisha ariko nzajya ndebe ukuntu bimeze. ntabwo wowe gira fasita ahubwo wowe ujyayo vuba udasanga yarazamusoma mu maraso. ubundi baca umugani mu kinyarwanda ngo urwishigishe aranarwisoma. umva rero reka mbabwire njyewe aho hantu ntabwo ndimo, nimugende mujye ku kigo nderabuzima nimba mutabyemeye. ndabakase jyewe uretse ibyo ngibyo bya sida reka tubivemo, ahubwo hari ikindi kiraga. reka nyibabwire, hari umwana atabari bya bindi oya hari umusaza n'undi n'ikindi cyane, ariko icyo cyana yanumye yakindangiye nsanga ari cya kindi n'ubundi twashyiriye kabosi. umva njyewe reka mbabwire njyewe sindimo kuko njyewe cyagiye mwana yishote ibuze kuri mwana yishote ntabwo bareka mabwire muri cya cyana rese tukava muri ibyo ngibyo byo gushimuta tugakura amaboko mu mifuka tugakorera amafaranga tuvuye mu bintu byo gushimuta. ibyo bintu mani bizabageza umva wamuniga nawe nyamara nibyo korera amafaranga mu buryo bwose, gukora ni kare. umva rero mu buryo bwose kora cyane ibintu byo gushimuta njyewe reka mbagire inama ibintu byo gushimuta njyewe ntabwo mbikunze kuko njyewe ibyo nakoze bwa mbere naranihanye no ku Imana yaramanye. ukomeze diro zanyu. nungutse agatekerezo, ndabona mwageze udusiteresi ahantu. urumva abantu bajyanye nijoro mwa bintu kagira inkuru kada tubwiye twumve. urumva mbega ibintu byawe byiza we. noneho urumva aho hantu twagiye twikoza mu irigaro, urumva turi abahungu 3. urumva baduhaye buru igitomboro cya danje kingana gutya, urumva kumurega gituma kumva mu mubiri wikari. Halo? Yes. Wowe se uherereye uri he? Ngo iki? Uramukoze we bugomeze. Shamani gasire mu by'umurika. Neza ntabwo namuha amafaranga yanjye. Neza nyuma yo kumwishyura agomba gukora iperereza cy'ibyo nakoresheje umukobwa. Ahubwo nanikira kanzongera kumuha. Gakweta buriya niwe ngiye gufata uriya musaza niwe ngomba kuzayemo akazi buri munsi. Yego ubwo rero muraje mu ndebe se mu kanya uraba uri kumwe na gasirimu. Gasirimu niko mba numva ashaka kuzanira ibibazo kandi mba namwishyuye buriya naza nanga kuri leta wamukuramo hakiri kare. Turaza kubivuganaho sawa. muze nta kibazo ndi mu rugo. Sawa. umubiri akantu keza karero kasima burira ryoha. Mane uhita nkiyumvamo mani kangezemo. yegura wowe kararyoha. ntabwo ndimo mu ibyo bitekerezo byanyu bigashitse. oya ntabwo ndimo oya uri ubwenge sha. ahubwo mani bacomeshe simana oya harimo neza. Halo Gutimo turaje. Nawe reka nze murebe. Umva uzi ko sister wanjye namagaye ari kukuva mu muji. Kandi mureba mana ahubwo kanihuta. Rero nimuganira ariko mana bito kuri za gahunda. Ariko aramukunze ariko cyane. wanyereka nk'umukire bamujyanye Kire. Ariko umukobwa w'abana mwaramukopose.
Ego umutoto yarateretse my friend. ese mana amakuru y'akabose mana Kabose ariko nawe yarabuze mwana. Ariko kabose aho meruka kumujyana kuri wa mukobwa nawe nashimuse cyagihe nyine aratangira anyibeshyeshwa ngo ni umukobwa we kandi ubwo yagiraga ngo amuterete. aho kumbe ntabwo byageze mana uramutete arakaza buriya noneho jewe ubwo ninongera no guhura nawe ngiye nzamubaza impamvu yashimutishije umuntu atanasobanuriye ambeshya ngo ni umukobwa wiwe. Noneho ngiye niduhure nzahita mutamwo boro ya danje nzahita mubika mu ntuze geza aho ngaho mana ntabwo byaba ari ibyo ngo nawe uzamutamo akantu nzamutamwo boro ya danje ku buryo atazongera kujya mbeshya ankoresha ibintu ubundi sinzi ukuntu ahubwo bigeze aho ngaho urumva wamwegerera ukamuganiriza ati se nta makuru ya ntabwo numva nanjye ngishaka sibyo ntabwo ariyo mpamvu mana ntimukagire ubugome mana aya mani ntabwo ari ubugome ibintu yankoreye igihe niyo nabitekereje erega umuntu nagukoshereze ntuzamwishure pe ahubwo nawe uzamweke neza kuko nawe ibyo ngibyo yakoze nyuma nawe azabyitura nawe azakubona. Ubundi turetse ibyo by'amakosa iyo umuntu agusuriye n'umusore akwita ikiburano njyewe nzabimukora kandi ntabwo ari uko bikora oya ntabwo ari uko bikora rwose nzabimukora mani subongeye ibyo yabinzanaho njyewe yakareka ubu noneho ndi no kwishaja rw'umujinya noneho yaba nanitayemwo noneho tugahura noneho muzicanara oya byo ndamwibikiye buriya mwibikiye nk'uko mwunda kubika inuze isigara mu mufuka w'inuze w'ishati hano mwana uzamukosereza akaba nawe bazajyana gufunga oya gufunga se oya ntabwo nako reka tube turetse mw'ibyo reka tugende kuko ngomeje kumutekerezaho byatuma acumura reka tugende tuzahure ejo oya nta mpamvu yo gucumura reka tugende mane ibintu mani bizatungana mani mu buryo neza kandi